Yego nkoko warubivuze mwaje muje gutabara umuryango wa Marehemu Evangeliste Kabuye niki umuziho kumwe mu bantu mwarimukorana mu kiyumbi wamutubwira mu ncamake imyirondo uko ari umuzi murakoze ndetse sina iryo zina rya Marehemu sinzi wenda Chabara kutagemeza nyabona abantu nimba muri bibiri hari abantu bapfuye ari kuri bo tutabita ba Marehemu ba Pawulo nti bakiho barapfuye n'aba Daniyeli n'abandi benshi bo muri bibiri bagiye bakora imirimo itandukanye nibaza rero impamvu tw'abantu bacu bapfa kandi nabo barakoreye Imana tukabita ba Marehemu mbese abantu ba batakiriho kandi bafite ibikorwa bagiye bakora bifatika bigaragara byatuma duhora tubabara nk'abagihari so abacu bapfuye nubwo batakiriho muri uyu mubiri ndewe ku giti cyaje mbabara nk'abagihari abagiye bakorera Imana abagabo bo kwizerwa Kabuye rero biragoye kumuvuga kubera ko Kabuye yari munini cyane yari munini cyane haba muri njye no ku isi bitewe n'ubuzima yabayemo bwa gikristo ngira ngo babaye mu kiriyo ciwe mwarabibonye nsubiye inyuma ho gato Kabuye twamenyanye mu mwaka w'2015 mu Rwanda i Kigali icyo gihe nari mu bukwe bw'umugabo bita Byondo nibwo twahahuriye na Kabuye ntago nari muzi ariko numvaga izina icyo gihe rero ubukwe buraba burarangira hanyuma uwo munsi nyine duhita dukora igitaramo kwa Byondo bijya amenyereye kubona umuntu akora ubukwe wenda akajya ahantu hatari urusaku akaruhuka Byondo rero uko byagenze uwo munsi twaraye mu gitaramo uwo munsi akora ubukwe na Kabuye n'abandi nubwo nibwo twamenyanye na Kabuye kugeza arangije hari ikintu Revera Kado yavuze ubushize avuga kuri Kabuye yaravuze ngo urukundo bari barakundanye na Kabuye ngo barakundanye ngo arangije ngo afunga ngo imashini ngo ashiraho igufuri ngo arangije ngo Kabuye abika urufunguzo ngo none yarufaye ngo yarujanye ntekereza ko nanjye ubuzima bwanjye na Kabuye ariko bwari bumeze ni ukuvuga ngo dukundanye nanje narafunze nanje ni nkaho yafanye urufunguzo rwa kabiri uretse urwo rwa kato nanje yararujanye bivuga ngo kuva tumenyanye ntitwasubiye gusubira inyuma hari igihe umuntu akundana n'umuntu umubano ukagenda uhinduka bitewe n'ibihe cyate ntukomeza uje imbere ahubwo ukagabanuka ariko kuva amenyanye na Kabuye ntabwo byigeze bisubira inyuma ubwo rero nyuma y'ubwo navuye iyo nje Nairobi guturayo yagiye azanye inshuro nyinshi sinavuga ngo Kabuye ninjye twari dukundanye gusumba abandi ubuzima yari abanyemo n'abandi njye simbuzi ndavuga ubwanje nawe ntuhamya ko ari nje kubera ko wenda nzi uko twari tubanye kubera ko kenshi uko Kabuye yazaga i Nairobi mu by'ukuri ntabwo yasubiraga yatageze mu rugo ntabwo nta munsi n'umwe kandi yarampamagaraga kenshi pe kampamagara ndaje i Nairobi nje mwivuga butumwa nje ahantu uzoze tubonane nuko byabaga ngombwa ko ngenda nawe bikaba ngombwa ko tugarukana akagera mu rugo hari ikintu yakoze mu buzima bwanjye ntazibagirwa afite ikintu yakoze cyo guhindura amateka ni ibintu nka bibiri ku mibereho n'ubuzima
busanzwe bwo kubaho kurya no kwambara yigeze kuza rimwe sinibuka amatariki azana n'undi mushumba bita Reverend Sunzu yakundaga kuntera rero subwenya niko yakundaga yakundaga kunyita ngo ndi Reverend kakunda ngo mwate uzonteranya n'abakristo njye sindi Reverend ndi umukristo atoye ngo ndi Reverend wa babusoka niko yanyitaga niyo yanyandikiraga kuri WhatsApp iyi nijyo yagaza abanza ngo Reverend nguraho nanjye nkamubatiye ahubwo njye sindi Reverend wowe ni wowe Reverend ahubwo nje ndakubwirije niko nakaza kunda kumubwira ubwo rero baje ngo bashike ahita namagara bari ahantu bita Kayole hano muri Kenya ni muri Kenya arambwira ati turi abashyitsi babo nje na Reverend turarara mu rugo ati kandi tuje mu bintu birebire byo kuduteguririra ati muri abashyitsi kuko mbategurira nitwe tubimenye atoyaye tudutegurira ibintu birebire udushakira iki imboga bita isogo akarashe twayaye nako turagashaka ariko turashaka ni natoyaye nizo dukeneye kubera ko aricyo cyari icyifuzo cyabo niko twabikoze baraza rero numvaga ntunguwe kumva kabuye kubera ko byari bisanzwe ariko numvaga ntunguwe Reverend Sunzu kandi icyo gihe nari mu nzu y'icyumba kimwe mfite abana batanu noneho nibaze se nibaza turarara gute nabo abana ko baza barara muri saro uyu mugore ndamuroza he numva se abantu numva ari abashyitsi nishimiye ariko ngo ntekereze titire yabo numva birandemereye rwose bitari uko ntakundaga abashyitsi ariko bitewe n'ukuntu ubuzima bwari bumeze rero njyewe ntazi ibikurikiraho nuko turabitegura baraza bagera mu rugo turafungura turangije kabuye afata ijambo aravuga ngo hari ahantu umuntu wari wabiteguye umudamu ufite nk'ubushobozi nuko mbese famiye ifite ubushobozi atariko mbitekereje numva umutima umpatiye kuza iwawe mamase none kubera iki watekereje kuza iwanje kandi hari umuntu wari wabikubwira ati njewe rero ntabwo nza numva narahamagariwe gukundana n'abantu basa n'abakomeye toya ati nza numva mpamagariwe gukundana n'abantu basa n'abadakomeye boroheje ntago rero none umuntu wakubwiye ni gute utari kugenda iwiwe toya numvise umutima umpatira kuza hano mbibwiye Reverend nawe arambwira ati tugomba kuzana gusa Reverend iwe ntarara arafungura ahita agenda arambwira ati rero icanzanye ni iki ati naje ngo tukubere imbarutso y'ubuzima tuguhindurira ubuzima ati nindara hano iwawe mu kirengeti cyawe ubuzima bwawe burahinduka koma amashimu yanjye ati imana ihabwa icyubahiro koko nyine uko yabitekereje imana yarabisohoje icyo gituma mvuga ngo kabuye yampinduriye ubuzima kumutekereza rero no kumuvuga numva biremereye mu mutima kubera ko tutakiri kumwe live agihari ngo tumubone ariko icyo kintu ntikizumva mu mutima kubera ko ari ikintu cyangizeho amateka ntiyaciye iminsi ya nzu nivamo nja mu nzu y'ibyumba bibiri bivuye kuri Kabuye ikintu cya kabiri Kabuye yarambwiye ngo nzitwaba tugisubiye inyuma ngo niko umutima wamubwiye ati nzitwaba tugisubiye inyuma mu bupagani ngo twibe dutukane tubeshe n'ibindi bisa nk'ibyo by'ibyaha turiganye turarira abantu ku ijoro atariko ati hari ikintu nabonye satani yokoreza n'abanzi so ni ubuzima busanzwe bwo kubaho
ati njewe imana yanyigishije ikintu cyo kwambara kuko kubwira umuntu ngo imana igira neza ngo izihindura amateka urya muntu wari ubwira akakubona ubiciriritse ubuzima bwawe buri hasi mu myambarire muke biragoye ko yakumva ko imana igira neza izinahindura ibintu aha yakubona udasa neza ati rero nize kuzanambara neza kandi ndafite ubushobozi burengeye sinabyumva ndamusobanuza cyane agenda binsobanurira kuvugwa Peter nemezanye n'umutima wanje ko ngomba kuzazani nifata neza kugira ngo Imana tubwire abantu baza babanza bayiturebeho no mu buzima busanzwe tibivuze ko kutagira ibintu utabufite Imana ariko hari abantu uja kubwira Imana kwikora ibitangaza kwihindura imibereho yabantu basa nabi akagira ngo uje kumusaba kuko abakubona ufite nyine imiterere itameze neza ndavuga nk'abantu baba bifite iyo umubwira Imana nkihindura ubuzima nkihindura amateka ntaza byumva kubera ko abahaye rero ukiri hasi ugiciriritse ariko iyo umubwira abona uri umuntu usa neza ndavuga ku buzima busanzwe arabyumva kubera ko abahaye abibona icyo rero nacyo nacigiye kuri Kabuye ayo ibyo ni ibintu bimwe nigiye kuri Kabuye akandi n'akandi ukajyanye n'ubuzima bwa gikristu bw'imibanire n'abandi bantu kenshi Kabuye yagaze ambwira ngo izo tuvuga ngo bizase n'ibyo dukora ibyo dukora nazo bizase n'ibyo dutekereza ngenda mbimubazaho kenshi arambwira ngo iyo umuntu avuga ukuri akubwira abantu ntakwagira umuntu akavuga urukundo atarugira umuntu akavuga gusabana n'abandi ntabimubamo arambwira ngo iyo umuntu avuga ibyo ntabimubamo arambwira ngo nimba utubuteye muri ba bantu kandi kuvuga ngo yambuto nimara kwera kugira ngo izahinduke biba bigoye nimba uvuga urukundo uzaburugira nimba uvuga amahoro uzabuyage icyo nacigiye kuri Kabuye gukora ikintu gisa n'icyo dutekereza mu mutima yego ati ntitukavuga ibyo tudakora kandi ntitugakora izo tutavuga icyo ni ikintu nigiye kuri Kabuye kitosibangatana murije kandi izo nasanze kenshi abantu bavuga ibyo badakora kandi bagakora ibyo batavuga icyo kandi ngo nibwo bukristo kiwubwira abantu urukundo ntagubwira ibyo ni ibintu nigiye kuri Kabuye ntazibage no guca bugufi Kabuye yari umuntu uzuca bugufi kurenza abantu benshi nagiye mbona kandi kibigaragaza sinzi ko mwabaye mu kiriyoce mwagiye mubona abantu b'abagande bagiye baza bamuhamya kugeza no kuri leta y'ubugande hariho abadepite hariho abakoloneli mbese urupfu rwa Kabuye abagande bari baruzi kimenyimenyi n'ikimenyetso imodoka zatwaye abantu nibo bazitanze polisi y'abagande mu muhanda bari bazi ko umurambo wa Kabuye uca mu muhanda icyo rero cyaguhamiriza ko Kabuye yari azi kubana n'abantu no guca bugufi kuko nta muntu wopfa atari umuntu wa leta atari umusirikare ukomeye mu gihugu byibuze nka general cyangwa basi munsi nka koloneli ngo napfa ngo batange imodoka ziherekeza ngo igihugu cyose kibimenye abadepite babihagurukire sinibaza ko uwo muntu yohagurukirwa gutyo atari umuntu ukomeye icyo ni igihamya ko Kabuye yari azi kubana n'abantu ibyo tizava mu mutima wanje kuko Kabuye yabinsigiye ayo ni amateka yanditse muri nde ntopfa nibagiwe nzoyibagirwa nyine mpfuye ariko nkiri nk'icambaye umubiri si Kabuye sinomwibagirwa urakoze cyane uvuze byinshi abandi bose bakwigiraho wenda gira ijambo wabwira umuryango wa Kabuye ndetse n'abakristo bagenzi biwe bakoranaga umuryango ubahumuriza
kugira ngo tukomeze umuryango wa Kabuye kubura Kabuye mu buryo bw'umubiri n'inkingi ikomeye iyo aho hantu yavuye cyangwa se iyo nkinga aho yashinguwe mu buryo bw'umubiri biragoye kumva ariko mu buryo bw'umwuka kubera ko twizera Bibiliya iravuga ngo igiti gitemwe waba hari ibyiringiro ko cyongera kumera cyangwa gushibuka bivuga ngo iyo umuntu apfuye haba hari ibyiringiro ko yongera kubaho bitewe n'ubuzima yarasanzwe abaye ni ijambo nabwira umuryango wa Kabuye ni ukubakomeza kubakomeza kubura Kabuye ni ukubura amateka akomeye ku isi kubera ko Kabuye yari nk'igitabo kujya tuza dusoma mu bitabo bya Bibiliya ngo urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa mbere n'urwa kabiri Kabuye ni umwita nawe ko rwari nk'urwandiko rwa mbere n'urwa kabiri mu muryango we ndetse uve mu muryango we muri Kampala uve muri Kampala uje mu Banyamurenge uve mu Banyamurenge uje mu Bagande uve mu Bagande uje ku isi rero ni igitabo kandi icyo gitabo nticyagiye kirahari amateka yiwe rero tuzahora tuyasoma kubera ko Kabuye yakoreye Imana bahumurike baza bahora basoma amateka ye ubuzima bwa Kabuye uko yari ateye nimba koko barizeye umwami Yesu icyo kizabakomeza kuko Kabuye ni umwuka wavuyemo ariko Kabuye w'ukuri arahari ko Kabuye ni amateka ni uko yari ateye kandi uko yari ateye ntikwashize kuracahari umuryango we rero ukomere uze uhore ureba Kabuye nyirizina uhore ureba amateka ya Kabuye uhore ureba indangagaciro ze inshuti ze n'abayumbe ni ukwiga Kabuye iyo uvuga ngo wakundaga umuntu ariko utakurikiza ibye uba ari umubeshi ni nko kuvuga ngo ukunda Yesu ariko udakora ibyo Yesu akunda ukunda Kabuye ni ukwigana icyo yakundaga nimba Kabuye yaracaga bugufi twige guca bugufi nimba Kabuye yarakundana twige gukundana nimba Kabuye yarakundaga gutana tugende tubyige nimba Kabuye yarakundanaga n'abantu baciriritse twige izo ndangagaciro ze nico nababwira ni naco nabakangurira ariko kuvuga ngo ukunda umuntu udakora kijya akunda ubwo rukundo si ubuhakanye ko utamukunda.